Uri kumva wizeye gukira? Wizeye gukira? Iki kibazo wari ukimaranye igihe kingana iki? Imyaka 3. Ubu ndatashye, ngiye gukora ubukwe ku mugaragaro. Ngiye kwinjira mu rugo rwanjye. Ngiye kwinjira mu rugo rwawe. Rwose ngiye kurubamo pe. Rwose ngiye kurubamo pe. Ngiye kuba umubyeyi, nyina w'abahungu n'abakobwa. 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 Ngiye gushyira imugongo, nanjye ngiye guheka. Ngiye gushyira umugongo nanjye. Amen! Haleluya! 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 Amen! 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 Haleluya! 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 Akwishyuza iki? Bari kuzana ingomyi ku buzima bwawe zitwa ngo iki, ko yishyuye imyenda yose? Bari kukwishyuza iki? Aleluya! Bari kukwishyuza iki kugira ngo amasengesho yacu ataba ingomyi, ahubwo abayasunika, abayari inyuma, abatuma tudashaka, abatuma tutabyara, abatuma tutaryama ngo dusinzire, abarara bacuragura, abarara batugambanira, abahamagara ku matelefone? Imana yambwiye ngo mbabwire ngo kugira ngo amasengesho yacu atagira inkomyi, itanze gasopu ku buzima bwawe, igeze mu rugo rwawe. Rata dusomye amagambo menshi, ariko tugeze ku ijambo rivuga ngo kugira ngo amasengesho yacu atagira ikiyemwe, atagira inkomyi. Amasengesho, haleluya we, amasengesho yabera ashobora guhindura imigambi y'abantu, agasenya n'ibihome. Amasengesho yabera ashobora guhindura imigambi y'abantu. Haleluya, haleluya! Amasengesho y'abera ajya akora imirimo ihambaye. Amasengesho y'abera arategeka. Amasengesho y'abera arakirema ku manywa nyaruhanga, tukakibona, tukagishyira mu mufuka, tukakigendana, tukagitahana, kuko Imana yagize gute? Yakiduhaye mu izina rya Yesu. Ariko Mana we, waraturengeye. Ngo ariko Mana we, waraturengeye. Haleluya! Ngo ariko Mwami we, waraturengeye. Haleluya! Ayo mashyi, ayo mashyi, ayo mashyi, ayo mashyi! Ariko Mana we, waraturengeye. Yewe, ngo ariko Mana we, waraturengeye. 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 Haleluya! Ababyeyi bo yarengeye, yaraturengeye. N'abakobwa nabo yarabarengeye. Oh, halelu! Twongere halelu twese, halelu! Oh, haleluya! Ngo amasengesho y'umunyakuri ngo aratumbagira akagera kure cyane, ngo iyo asenganye, haleluya. Akayasenga yizeye, ako kanya ngo ahita azana ibisubizo. Tugiye kuganira ku jambo rivuga amasengesho. Si cyo gihe turimo se? Si cyo cyatuzanye kuri izi tariki 3? Hari ikindi cyakubujije kwicara iwawe? Abenshi hano ntimufite imifariso myiza muryama mugatakaramo, ubushyuhe bukaba neza, ariko mwayisize. Ntimufite amakuvureri mwisiga se? Mwisiga? Oya, mwiyorosa. Mwiyorosa, hanyuma ibintu bikagenda neza. Ariko Mana, nuko uyu mwanya mwavuze ngo reka tujye kugira ute? Gusa nga haleluya. Ayiwa, ngo nkubitire igini Imana, haleluya, nkubitire igini Imana, haleluya, nkubitire igini Imana, iyawe, nkubitire igini Imana, haleluya, nkubitire igini Imana, haleluya, nkubitire igini Imana, haleluya, nkubitire igini Imana. Oh, yatorotse, yatorotse, oh, yatorotse, yatorotse, dayimoni yatorotse, n'abarozi batorotse, n'abakwanga batorotse, yatorotse, yatorotse. Oh, haleluya. Komanza mugira ngo bipfa kuzara, tuba twabikoreye. Dayimoni yapfa gutoroka gutyo gusa? Tuba twamukimbije mu izina rya Yesu, agatoroka, amagini agatoroka, ya yandi yo kwa ba Hajati no kwa ba agatoroka, akagira ute? Amagini atoroka, abazimu batoroka, abaheko bavunagurika, abarangi nibo basigara se. Imana gukubitiye igini, ayiwe yo Mana we, ngo kugira ngo amasengesho yanyu atagira ute? Atagira ingomyi. Imana igomba kugukubitira abarozi ikabazambaguza. Imana igomba kugukubitira abakwanga kugira ngo bakizwe. Ngo ntizabarembya bakirukangira mu masengesho. Ahangaha nibwo buryo bwanyu. Ibipfukamizo bakabikubita hehe? Kubera ko yagukubitiye iki? Igini. Haleluya. Imana ni iyacu, muhumure. Yaradukunze cyane, duha Kirisitu, nta bwoba bw'abarozi tugifite. Abatujyana mu manza ntacyo bakidutwaye. Twavuganye n'Imana batari bavuga. Uyu munsi dufite nzayiki, turayigendana mu izina, tukayirarana mu izina, tukayibana nayo mu izina. Hayiwa, ngo nkubitire igini Imana, haleluya, nkubitire igini Imana. Oh, halelu, twongere halelu, kugira ngo amasengesho yacu atagira inkomyi. Imana igomba gukubita ibibazo, tugasigarana ibisubizo mu izina. Ngo bazagushobora binyuze mu zihe nzira? Ariko izihe? Iz'inzaratsi, iz'uburozi, izihe nzira? Nge muzimbwire. Izo mu bapfumu si ngo basigaye babwira Abamasayi, maze Abamasayi barazaga bakirangurira inkweto hano hepfo, bakababeshya ngo nizivuye muri Tanzania. Tanzania ya hehe? Bakahira utwatsi mu nzira aho banyuze. Yanyuze akubwira basi unatafuta dawa, unatafuta dawa, dawaki dawaki. Haleluya. Yesu yambwiye ngo mbabwire murekereraho kugira ngo amasengesho yanyu atagira ute. Wari uri kubeshya, rekereraho kugira ngo amasengesho atagira iki. Rata wari uri muri bya bihe bya kera abivamo kugira ngo amasengesho yatagira ute. Haleluya, haleluya! Imana ni iyacu, Imana ni iyande? Ni iyacu. Ubu si yatanze Kirisitu, hari icyo yari gusigarije inyuma? Hajya ngo bazi gutanga ruswa. Yanyishyuriye ya myenda yose, haleluya, mbabari, haleluya, atumanerade. Umuririmbyi aravuze ngo yishyuye imyenda yose. None bakwishyuza iki? Bakwishyuza iki? Bari kuzana ingomyi ku buzima bwawe zitwa ngo iki, ko yishyuye imyenda yose? Bari kukwishyuza iki? Aleluya! Bari kukwishyuza iki? Imana yambwiye nkubwire ngo agasuzuguro kararangiye. Haleluya! Imana ntabwo yishe amagini gusa kugira ngo amasengesho yacu ataba ingomyi, ahubwo abayasunika, abayari inyuma, abatuma tudashaka, abatuma tutabyara, abatuma tutaryama ngo dusinzire, abarara bacuragura, abarara batugambanira, abahamagara ku matelefone. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo kugira ngo amasengesho yacu atagira inkomyi. De Amina. Irahushye, ivanyeho, irajugunye. Imana yambwiye ngo itanze gasopu ku buzima bwawe. Igeze mu rugo rwawe rata, igeze mu rugo rwawe, igeze mu rugo rwawe, isohoye ibiraya mu izina rya Yesu, ivunaguye indyarya, irangije irasohora peshi katika jina la Yesu, zeto kebo zeto lankide. Oya, ni Imana ibikoze. Hari abantu badafite inku bashaka inku, hari abantu bazirimo zanze, vuga ngo ndarwakiriye mu izina. Haleluya! Ubundi bagutera ubwoba gute? Imana yakuremye kwa Imana yamuremye kwa ari ikurinda. Bagutera ubwoba gute? Imana y'u Rwanda kwa ari imwe, ko atari ibiri, ko ari irinda abanyayuganda, ikarengera abanyetanzania, igaha umugisha abanyakenya, igatabara ariko mana, igatabara Amerika, ariko mana we, igatabara Amerika sha. Imana imwe. Haleluya! Yesu ari kumbwira nkubwire ngo uyu mwaka ntabwo gipfuye. Nubwo bimeze gutyo, nubwo byari byanze, nubwo byari byacikaguritse, nubwo wari wabiburiye izina, nubwo wari wabiburiye ingata uza kubyikoreza, haleluya, Imana iguhaye kuri uyu mwaka, iguhaye no kuwusoza amahoro. Ubwire abarozi barekerera aho ko muri uyu mwaka nta gahunda y'urupfu ihari. Ubwire abanyamagambo ngo barekerera aho ko uyu mwaka uzawusoza amahoro. Ubwire dayimoni arekure ibisumuruzo byari bifunze imigisha yawe ko gahunda y'umwaka wamaze kuyimenya. Icya mbere ni amakuru, none amakuru wamaze kuyibi mu izina. Haleluya! Ka Satani twagasenyeye rwose pe, twakirukanye nako kirukanse, twagacyashye karabunaguza. Haleluya! Hari abantu bafite abavandimwe bari gushaka permis, abana, abagabo babo bafite ibibazo bya permis, muzamure ibiganza hejuru. Umwe, babiri, batatu, yewe ko ari benshi se! Bari gusaba amapermis, namwe murayatahanye uyu munsi. Muranyumvishije? Uyu munsi Imana ibahaye amapermis, murayatahanye. Hajya agakofi kanjye kari, kora ku ikofi yanjye aho ngaho, uyibwire ngo hajemo permis. Amen, amen, amen. Haleluya! Amen, amen. Yesu wacu nashimwe cyane. Abantu batazi Imana bajya bayibarirwa, ariko uyu munsi Imana ni iyacu, yaduhaye Kirisitu. Abantu baheze aho hirya mu mandazi mubareke, twe dufite Imana. Abatari bayimenye baheze hehe? Mu cyubahiro. Ariko twe duheze hehe? Yemwe ku karago. Haleluya! Ejo Imana yadukoreye igitangaza. Twari turi ahantu, umuntu aravuga: "Hoya, ntabwo mwakicara hasi." Abadukubise umukeka mu izina rya Yesu. Hari umwana atuye hano nk'ibi bice by'iwanyu, bamwita Sando, muramuzi? Sandrine. Agipfukamaho yari afite ikibazo cyo kutumva neza, ako kanya ahita yumva sha. Mwumva imbaraga z'Imana, kubera amasengesho twari twayasenze nta buryarya burimo. Gahunda ya buri wese kwari ukwirwanaho, kandi turi kubwiza Imana ukuri byatuzanye. Nawe agikubitaho amavi ngo Imana ikore igitangaza. Haleluya! Nibwo nabona umuntu yishima akamera nk'umusazi, ararira, imizige rwose iratemba. Ariko rata numvishe ijambo riri kumbwira ngo uriya mwana yari yasenze mu kuri. Abantu basenze mu kuri, namwe mugire gutya mumbwire ngo turagabanye mu izina rya Yesu. Subiramo ngo turagabanye mu izina rya Yesu. Subiramo ngo turagabanye mu izina. Kugira ngo amasengesho yacu atagira iki? Kugira ngo amasengesho yacu atagira uti? Hajya weho witwa nde? Nitegeka. Weho ndi kubona ibintu byaranze. Nakubonye ko ibintu byanze. Simumuzi ko uyu muntu ibintu byanze. Ubwenge, ibitekerezo, buri nakubonye. Ubu se Imana yagiriye neza uriya muntu ngo ntiyamukoraho? Buri munyeretse nta kintu yakora. Pfukama hasi dusenge Imana. Pfukama hasi dusenge iki? Uri kumva wizeye gukira? Wizeye gukira? Iki kibazo wari ukimaranye igihe kingana iki? Imyaka 3. Cumi na uhereye uyu munsi ugiye gukira mu izina rya Yesu. Uhereye uyu munsi ugiye gukira mu izina. Ne leto deste, ndavuze ngo uhereye uyu munsi Uhereye ryari? Uhereye ryari? Uhereye ryari? Ndategetse dayimoni asohoke ku buzima bwawe. Ndategetse imbaraga zituma udatekereza neza zive ku buzima bwawe. Abadayimoni bazana indoto n'ibitekerezo bipfuye ku buzima bwawe, ndabirukanye, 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 ndabarukanye. Ndamuteka mu maraso ya Yesu, ndamushize mu maraso yawe Yesu. Amazina witwa nde? Ndeka Marie Colombe. Bivuge neza nta kibazo. Niyitegeka Marie Colombe. Aha. Humura, Imana itegetse ku buzima bwawe. Mana, gusaba byaranze, ariko nyemerera ukoresha itegeko ku buzima bwe nk'uko umwuka we yanyeretse gukira kuri we. Wambwiye ngo naho inzabibu zitakwera, urutoki ntihagire ikibonekamo, nenezo trave zepela de sosetro anki de tide. Uyu ntiyaba ikirimarima, uyu nguyu ntiyaba insina ngufi, siwe wo guciribwaho amakoma, siwe wo, ariko Mana neneze trave pashi katika jina la Yesu. Urakoze kuri byose, kandi urakoze kuri umukozi w'umuhanga, urakoze kutabaye kandi kumurengeye, uhereye none n'ibihe byose urakoze. Amen, amen, amen. Uretse kugenda ahubwo tera haleluya nawe nyinshi cyane. Amen. Tera haleluya nyinshi cyane. Haleluya. Rambura amaboko yawe gutyo utere haleluya. Amen. Amen. Zamura n'ikiganza cyawe. Amen. Amen. Ongera utere haleluya. Amen. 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 Uri kumva bimeze gute noneho? Vuga twumve. Uri kumva bimeze gute? Uri kumva biri koroherwa. Ubundi si byajyaga bigufata gute? Nk'amashitani ganjyaga mu maguru. Amashitani yajyaga kurya mu maguru. N'ubu uri kumva ari kukurya se? Nakize. Wakize. Ariko wazamura Imana icyubahiro. Imana yambwiye ngo iragukijije, kandi ikimenyetso cy'uko igukijije nuko ikuvanye mu isayo y'abadayimoni. Uyu nguyu bajyaga bamutwara ubwenge, bamara kumujyana ubwenge ibitekerezo bye bikaba dese. Wamubaza ibintu akagusubiza ibiterekeye, ubundi yanagusubiza ukumva ntibihuye n'ibyo yakagombye kuba akubwiye. Ariko umwuka w'Imana arambwiye ngo aramutabaye kuri uyu mugoroba, kandi kuri uyu mugoroba Imana ikugiriye neza. Ikimenyimenyi n'impinduka zije ku buzima bwawe, akira gukira mu izina rya Yesu. Yego. Vuga ngo amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Vuga ngo mbaye w'agaciro mu izina rya Yesu. Mbaye w'agaciro mu izina rya Yesu. Mvuye mu minyururu y'abadayimoni. Mvuye mu minyururu y'abadayimoni. Mvuye mu mbaraga z'abacawe. Mvuye mu mbaraga z'abacawe. Ninjiye mu maraso ya Kristo. Ninjiye mu maraso ya Kristo. Mbonye kubohoka rwose. Mbonye kubohoka rwose. Mbonyemo imbaraga. Mbonyemo imbaraga. Mbonyemo igitangaza. Mbonyemo igitangaza. Kandi ndagitahanye. Kandi ndagitahanye. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Uhereye umunsi ntabwo abazimu bazongera kunshobora. Uhereye umunsi abazimu ntabwo bazongera kuko ntandukanye nabo. Kuko ntandukanye nabo. Ababyoherezaga mbasubije ibyabo. Ababyoherezaga mbasubije ibyabo. Bagumane ubutunzi bwabo. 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 Ahubwo bakizwe mu izina rya Yesu. Ubwo bakizwe mu izina rya Kuko Yesu. mbifurije amahoro. Kuko mbifurije amahoro. N'imigisha. N'imigisha. Bababariye ibyo bankoreye. Babariye ibyo bankoreye. Ntabwo nagira inzigo nk'iyabo. Ntabwo nagira inzigo nk'iyabo. Imigisha izababeho. Imigisha izababeho. Ubu ndatashye, ngiye gukora ubukwe ku mugaragaro. Subiramo: ubu ndatashye, ngiye gukora ubukwe ku mugaragaro. Ubu ndatashye, ngiye gukora ubukwe ku mugaragaro. Ngiye kwinjira mu rugo rwanjye. Ngiye kwinjira mu rugo rwawe. Rwose ngiye kurubamo pe. Rwose ngiye kurubamo pe. Ngiye kuba umubyeyi, nyina w'abahungu n'abakobwa. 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 Ngiye gushyira umugongo, nanjye ngiye guheka. Ngiye gushyira umugongo nanjye. Ugiye guheka abawe bo wibyariye. Genda, genda, genda mu izina rya Yesu. Dore Imana ikugiriye neza, genda pe. Haleluya, amena. Vayo hano, vayo hano. Ngo ugiye kugira gute? Ngiye kuvuga haleluya inshuro 7. Imana hari aho imukuye, hari n'ahandi musubiye. Amen, amen. Zivuge pe. Mungurize mu ijuru nziza. Zivuge, zivuge. 1, 2, 3. Mufashe. Amen. Haleluya. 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 Amen. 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 Haleluya. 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 Baba. Amen. Ati buri muntu wese wari wikoreye umutwaro niyumva bohotse, kuko ndi Uwiteka. Nepototaya enepoenesika. Hatari abantu benshi bari bamaze igihe kirekire bikoreye umutwaro, ndawubatuye kuko jo. Nepototaya enepoenesika nepototaya enepoenesika. Ati bwoko bwoko bwoko, ati mbabwire ngo n'Uwiteka umanukiye aha hantu enepoenesika. Ati buri murwayi wese uzagera aha hantu agiye gukira. Enepoenesika. Ati bwoko bwoko, ati mbabwire ngo, ati nimuce bugufi. Ati ndi Uwiteka ubabohoye iminyururu. Ati wowe arukurabarira, ati garukira ugeze amarira ndayahanaguye, kuko Rebototaya enepoenesika rebototaya enepoenesika. Ati bwoko bwoko, ati mbabwire ngo mwikwiheba, kuko ndi Uwiteka. Rebototaya enepoenesika. Ati bwoko bwoko, ati mbabwire ngo, ati ndi Uwiteka ukuyuma ku buzima bwawe. Rebototaya enepoenesika enepoenesika. Ati bwoko bwoko, ati nimutegereze mwihangane. Kurogwa renepo enesika, atari ko umuntu wasenze uyu munsi, ati murenge ko repo tokaya enepo enesika, ataya amakwe agiye kuza muri iyi minsi, ati bana bane, ati benshi baratashe, ati benshi baratashe, atari ko wasenze uyu munsi, ati ndamurokoye renepo enesika, ati bana bane, ati babwire ngo uyu munsi, ati ndababwiye ngo ni Uwiteka Imana, ati nimugire repo totara enepo enesika, ati nimugire ubwenge nk'umwana w'inzoka enepo enesika, ati bana banjye, ati icyizere, ati nimukigarukirize aho ngaho kuko birakomeye enepo enesika, ati bana banjye, ati mbabwire ngo ati inshyishiri zari ziguye mu isoko Repo totaya enepo enesika renepo enesika, ati bwoko bwoko, ati mbabwire ngo ndi Uwiteka, ati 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 ndirahiriye kuko aha hantu hari icyo nkoze ntiwasenze uyu munsi, ati mbatangira umugisha repo totaya renepo enesika, ati bwoko bwoko, ati mbabwire ngo ati wowe wateranye uyu munsi, ati amazi si yayandi enepo enesika, ati zongera kugaruka aha uzasanga huzuye repo totaya renepo enesika, ati kukirura, ati maze kubisohora renepo enesika, ati birura maze kubisohora renepo enesika, ati ntambara maze kuzirwana renepo enesika, ati uyu munsi, ati hari icyo nkoze, ati mpindura amateka, ati umurwayi wese uzinjira aha hantu azataha repo totaya enepo enesika, ati mbabwire ngo ati ndi Uwiteka wongeye kumanuka bundi bushasha renepo enesika, ati bwoko bwoko, ati nimusimbuke gatatu, ati mvuge repo totaya enepo enesika, ati bwoko bwoko, ati mbabwire ngo ati uko musimbutse inshuro, musimbutse ibigeragezo bitatu renepo enesika, ati ndabirukangagaho, ati mbitesheje agaciro, ati ahari umuvumo mukuyeho uzanye umugisha repo totaya enepo enesika, ati uyu munsi, ati ndabiyeretse, ati buri muntu wese, ati ku munsi wo ku cyumweru azaba yabonye igitangaza, azaza ari gushima renepo enesika, ati uyu munsi, ati ndabimugisha, ati ndabira ibitangaza bitandukanye renepo enesika, ati utari kumvikana mubwiwe, ati ndamumvikanishije kuko ndi Uwiteka, ati aribyo byasenyutse, ati ndabyubatse kuko ndi Uwiteka repo totaya enepo enesika, ati uyu munsi, ati mwakire ubutabazi kuko ndamubahaye renepo enesika, ati ibibazo rero, ati musimbutse, ati birarangiye, ati bana banjye, ati mbabwire ngo mbahaye umugisha renepo enesika, ati mumuwakire kuko ndawubahaye kandi ugeze mu macumbi yanyu nsohoyemo amarozi atandukanye enepo enesika, ati uyu munsi, ati biramenyekanye kuko ndi Uwiteka, ati nibavuganaga namwe asante. Urakoze Mana nziza, urakoze ku cyizere tugiriye ukatuvugisha unyuze mu mugaragu wawe. Amen, haleluya. Yesu wacu nashimwe cyane. Nari mfite ijambo rivuga ngo kugira ngo amasengesho yacu atagira ute, atagira inkomyi. Haleluya. Kandi rwose Imana iradusubije kubw'amasengesho twasenze none, Imana iradutabaye. Haleluya. Kubw'amasengesho twagize ute, twasenze. Rero iminota nari mfite ndabona yanciranye, nsoreje ahangaha mbabwire ngo shalom, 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 amahoro y'Imana abane namwe.